Sylvestre Sengiyumva tugwaye ikaze muri studio ya radio umwe ndakuramukije cyane ndagira ngo usuhuze abakunzi ba radio umwe n'abanyarwanda bose batwumva ijambo ni ryawe ndagusuhuza Esperance ikabeho cyane kandi nkaba nongeye gusuhuza abatekinisiye mukorana kuri radio ya revolution murakoze kongera kunumira ndasuhuza n'abumva radio yacu barakabaho bose urakoze Esperance ndagushimiye cyane banyarwanda banyarwandakazi ndabashuje cyane mbere yo gutangira ikiganiro nagira ngo mbahe itangazo ryihutirwa banyarwanda turi mu bihe bikomeye hari impunzi z'abanyarwanda ziri hirya no hino zirimo gucyurwa ku ngufu abagore n'abana bararira barabohereza mu gihugu ku ngufu aho bagenda bapakira nk'abapakira ibishyimbo cyangwa imyaka cyangwa amabuye cyangwa ibiki babicishije inzara iyo uhunze ufite icyo wahunze ariko kugira ngo abakire ku ngufu muzi ikibategereje bariya ziriya mpunzi ziratakamba ziriya mpunzi n'imbabare ni bene wacu yewe munyarwanda wowe uvuga ngo bariya ngo ntibabandi ngo nawe muri 94 ndetse amwe bavuga ngo ah ngo nibabahutu ngo ntacyo bitubwiye mwese mufite umubiri mwese murava amaraso munyapolitiki aho uri hose utabajwe na ziriya mpunzi nushaka kuramo umwambaro wa politiki wicecekere kuko ntacyo uzabumaze ndakangurira abanyarwanda bafite umutima abanyapolitiki guhaguruka bagahagarara aho bari hose imyigaragambyo ni ngombwa kuri za ambasade mujye muhaguruke mufatane mu mugongo dushyigikire ziriya mpunzi ni bene wacu n'abanyarwanda iryo ni itangazo bahitishije kuri radio umwe rikangurira buri munyarwanda wese kwamagana iyicwa rubozo ry'impunzi abagore n'abana bararira baratakamba inzara inyota indwara banyarwanda nimugire umutima utabara buri wese biramureba ababyeyi abasaza abakecuru urubyiruko nta ugomba kuvuga ngo ninindeba buri wese biramureba iryo niryo tangazo nagira ngo mbabwire mukomeje kumva rero radio umwe uyu munsi ikiganiro dutangiriraho turaganira cyane cyane ku nkuru yasohotse kuri radio Inyenyeri inkuru ivugwa kuri Sylvestre Nsengiyumva hari ikiganiro wakoze kuri radio Ikondera icyo kiganiro cyashimwe n'abantu ariko hari abandi bakinenze bitewe n'inyandiko yasohotse mu kinyamakuru Inyenyeri ikwamagana iyo nyandiko yarakwamaganaga cyane ese urumva byaba byaratewe n'iki Sylvestre ijambo ni ryawe urakoze madame Esperance iyo vrema kuva nakora kiriya kiganiro kuri radio Ikondera ndetse muri rusange n'ibindi biganiro nkunze gukora
byaba ku ikondera byaba kuri radio revolution ndumva nari hari nibindi njya nkora kuri site yange akabeho kanyarwanda hari ni ikiganiro nigeze gukora radio urumuri ibiganiro ubundi muri rusange abantu barabishima cyane cyane abari muri opposition nyarwanda ejo bundi rero niho twagiye kubona tubona inyandiko y'amapaji 16 isohotse mu kinyamakuru inyenyeri yamagana ibyo navugiye muri kiriya kiganiro ariko inabiherekeje ibitutsi biteye ubwoba bya gishumba mbese iyo nyandiko nayiciyemo mbona rwose nk'icya kabiri cy'iyo nyandiko nibura ni ibitutsi gusa byo gutukana gusa noneho ikindi gice kimwe kikaba aho uwo mwanditsi agerageza gucalenjinga n'ibyo navuze ikindi cya nyuma kikabaho umwanditsi agerage usanga aboneraho umwanya utagira ukusa nyine wo kuvuga nawe ibyo yemera muri politiki ndetse agapresenta n'ishyaka ngo yashinze muri iki gihe iyo nyandiko mbese nk'uko imeze nongere nsubiremo hafi cya kabiri ni ibitutsi hanyuma tuvuge ibindi ikindi gice gitoya kikaba aho agerageza kuvuguruza ibyo agaya mu kiganiro cyanjye none ikindi gice gitoya nanone cya nyuma kikaba ari aho we apresenta ibitekerezo bye ideoloji ye muri politiki kuko avuga ko ari umunyamateka ariko akaba n'umunyapolitiki kuko yashinze ishyaka muri iyi minsi ubwo rero nagira ngo nyine president ibyo bicuko ari bitatu ngira icyo mbivugaho ni ushobora kuzajya uca mu ijambo kugira ngo ubaze ikibazo runaka wenda washaka kumpresiza kuba twumva igice cy'ibitutsi ni bunyemereye ndakivuga nyuma reka mbere kuri la ibyo nakwita le fond donc kuko kugira ngo ahaguruke afate ikaramu yandika amapaji 16 nuko yafite ikintu kimubabaje mu byo navuze ariko mbere ko nyine nsubiza reka mvuge uwo ari we ni umugabo witwa yita mwarimu akaba yitwa Mureme Kubwimana ni umugabo w'imyaka 68 69 ye avuga ko ari we muzahuzi w'ibikorwa Musenyeri Kagame Alexis yasize akoze Musenyeri Kagame Alexis akaba ari wa mugabo wandikaga amateka y'u Rwanda uzwi cyane uri rero akavuga ko ari we le continuateur donc umuzahuzi w'ibikorwa bya Alexis Kagame ndetse akavuga ko yashinze modeli ngo yitwa modele AKM ni ukuvuga modele Monseigneur Alexis Kagame na Mureme niko ngo byitwa uyu mugabo rero akaba mu byerekeye ubuhanga avuga ko ari umuhanga cyane kuko uko asinya ku madokima yose harimo n'iyingiyi asinya ko ari statisticien économiste historien politologue rwandais donc on voit ko atari umuntu woroshye ndee kandi yandika n'ibitabo byinshi bisomwa n'abantu benshi impamvu rero numvise ngomba kujya icyo mvuga kuri ibi yanditse
nukweli yo profili ya jistoma itali profili sanzwe donko avuga ko ari umuzahuzi ari we wenyine niko byandika ko ari we wenyine umwanditsi w'amateka usigaye wasimbuye Monseigneur Kagame donko w'umunyarwanda ibitabo bye byose yanditse nabicishamo amaso nuko yipresente igihe cyose kuva yabikora abivuga cyo nta wundi umunyabwenge w'umunyarwanda w'umunyamateka wari wandika abinyomoza avuga ko uyu mugabo atabeshya yo mpamvu rero ubwo nuko ubwo impamvu batabinyomoza ubwo nuko wabonye ari ukuri nuko nyine kuba batamunyomoza nuko nyine bumva ko ibyo uko yivuga ari byo yo mpamvu rero nta kuntu twabaho ntitumufata gutyo kandi abanyarwanda bose bamufata gutyo yo mpamvu ibintu yanditse kigomba cyane cyane mbo abyandika ariya gisa kubyogeye navuze ntabireka gutyo ngo bihite kuko abantu barabisoma kandi bifite opinion icya kabiri cyatumye nshaka gusubiza nuko ibi bintu byashyiye mu kinyamakuru nacyo kizwi ikinyamakuru cyitwa inyenyeri news cyandikwa n'umugabo uzwi cyane nk'umunyamakuru akaba nazwi cyane nk'umunyapolitike w'impunzi witwa Noble Marara ufite ni na radiyo yitwa inyenyeri nayo ikurikirwa cyane n'abanyarwanda wala niyo mpamvu rero navuze nti reka ndiyageze kuri ibi ubu rero Mureme umugabo witwa Mureme ajya kwandika ibi ngibi avuga ko yarakajwe n'ibyo navuze muri kirya kiganiro ikiganiro cyo navuze cyamaze amasaha n'ibiganiro bibiri bikurikiranye navuze ibintu byinshi hano ibyamurakaje ni ibintu bibiri icya mbere navuze yuko amateka y'u Rwanda nk'uko yanditswe na Monseigneur Kagame njye mbona akwiye gukorerwa ibyo bita critique historique ni ukuvuga kongera kuyasura bundi bushya abantu bakayarebaho kubera ko navuga ko yanditswe n'umufana w'ingoma ya cyami Monseigneur Alexis Kagame ko yanditse ari umufana w'ingoma ya cyami kuko yanayivukagamo ari uwo hejuru wayo navuga ko yari umwaristokrate n'iyo ngoma yuko rero nta kuntu atari kwandika amateka asingiza iyo ngoma aperpetua niko nabivugaga ariko ari amateka yamanyifiaga ubwiza bw'iyo ngoma nkavuga yuko ibyo ngibyo atari ko bigenda ubundi iyo revolusiyo irangiye batareka ngo abahoze mu ngoma ya kera aribo bakomeza kwandika amateka kuko bavuga ko amateka atari ikintu kiri neto amateka ntabwo ari ndashya naruriki amateka ni ikintu cyandikwa kigamije gushyigikira politike runaka gushyigikira ingengabitekerezo runaka nicyo navuze icyo ni kimwe Mureme akavuga ko cyamurakaje ndaza kwerekana ukuntu yagisubije ikindi cya kabiri cyarakaje Mureme navuze hariya mu kiganiro navuze yuko njye mbona opozisiyo nyarwanda niba ishaka kugira ingufu ngo izabashe guhirika ingoma ya Kagame iriho ubu ngubu ikomeye kuriya igihe kigeze yuko bahindura logiciel ni iryo jambo nakoresheje bakava muri ibi byo kuryagagurana bishingiye ku turere n'amoko bagakora un fonds révolutionnaire unique nuko navuze icyo kiganiro kiri ku YouTube abantu bashobora kongera bakakirinda ibyo rero Mureme akavuga ko byamurakaje akaba yarabigarukaho muri iyi dokima yuko ngo kuba naravuze ko
aba opposition guhindura logiciel akavuga ko ari ugushaka rusenya opposition nyarwanda yuko ngubwo nitaze umvuga ko nta kivuze ko ari zero ntaba ngo narabitumwemo n'inkotanyi ngo kugira ngo nze muri mu buhungiro ze mfite mbese misiyo y'inkotanyi yo gucamo kabiri yo gusenya opposition nyarwanda sur le fond n'icyo kibazo avuga hanyuma yewe ubundi nyina akantuka reka rombanze jitoma ndebe icyo avuga hano nyine sur le fond njyewe navugaga yuko Monseigneur Alexis Kagame icyo gihe akiri patiri yuko n'ikimenyimenyi ajya kwandika ariya mateka yabihawe imishingano na n'umwami Rudahigwa bamusanze muri Grand Seminaire akamukora akamushinga kwa akamwereka biru ngo bamubwira amabanga yose noneho yandika amateka Rudahigwa ari we ntabwo nabyumvise donc navugaga muri icyo kiganiro yuko umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa ari we wagiye gushaka Padiri Kagame muri seminari nkuru y'Inyakibanda akamushinga kwandika amateka y'u Rwanda agaha itegeko abiru ngo bamubwire amabanga yose ibyo bazi byose ku mateka y'u Rwanda abishyire mu nyandiko kuko yari bibaye ubwa mbere amateka y'u Rwanda agiye kwandikwa aha rero reba uko Mureme asubira icyo kintu anyomoza yanditse kuri page ya gatandatu y'idokima ye arandika ngo Monseigneur Alexis Kagame ntiyigeze aba umunyamateka w'u Rwanda mbere ya independence ngo Gregoire Kayibanda niwe wamugize historiographe w'u Rwanda ntabwo rero ari Mutara wa gatatu Rudahigwa wamugize historiographe w'u Rwanda ibitabo by'amateka y'u Rwanda Monseigneur Alexis Kagame yabyanditse nka historiographe w'u Rwanda washyizweho na Repubulika abyandika mu bufatanye n'abahutu n'abatutsi n'abatwa na Presidence ya Repubulika na INRS INRS ni Institut National de Recherche Scientifique bo ibi nibyo Mureme yandika muri dokima nk'umuhistoriye wasimbuye Alexis donc wenyine dufite ndagira ngo mvuge yuko ibi ngibi ari ukubeshya ibi ntabwo ari byo igitabo cya mbere cyanditswe ku mateka y'u Rwanda cyanditswe na Monseigneur Alexis Kagame icyo gihe akiri padiri abisabwe na Mutara Rudahigwa cyanditswe muri 1943 ku ngoma ya cyane hasigaye imyaka 20 ngo independence iri icyo gitabo cyitwaga Inganji Kalinga umuntu wese uri mukuru wize amateka azi ko ari icyo twigaga icyo twiga muri primaire n'icyo twiga muri secondaire aha rero Mureme arareshya Inganji Kalinga rero nibyo nanavugaga iki ni igitabo deja muri titre birumvikana yuko ari igitabo cyo kwamamaza cyo kogeza ingoma yitwa Kalinga yimaze imyaka 400 ikandamiza abanyarwanda abahutu n'abatutsi ba rubanda rwa Giseseka n'abatwa abahutu bakaba barimo abasekuruza n'abasekuru b'iki byose baba uyu Mureme okay Inganji Kalinga n'ubwo ngo ingoma Inganji ya Kalinga ingoma rero iki gitabo rero kikaba uko cyanditse ngewe nzabigarukaho mu bindi biganiro sibyo by'uyu munsi cyari cyanditswe abisabwe n'umwami kugira ngo
si magnifie justement iyo ngomba ubuzira heze bo hari kindi genza kuri ijambo gato ibyo hari nk'ahantu twazabisoma uko nge yo maestro ntabwo nyazi ntabwo bize ingaji karinga muri primaire so na seconde no ingaji karinga ntabwo twayize ayo arabyibaje niyo twigaga amateka wize amateka wize y'u Rwanda ajya kugaba mu Rwanda twayize muri troisième troncome ariko nta urumva ntabwo nkina ntabwo nkibyibuka ah nibyo rero mwize muri troisième troncome yari mu gifaransa ibi byari mu gifaransa byari mu gifaransa voilà nabyo uyu mugabo rero arabyandikaho kagari uyu murebe ntabwo nakubwira ntabwo mbyibuka rwose reka mbikwibu ibi nabyo burya rero bijya wanditse mwize ni igitabo nacyo cyanditswe nyine na Kagame Alexis cyo cyanditse muri 1972 cyitwa En abrégé dans l'ethnohistoire du Rwanda ahita gikurikiza ikindi cyitwa En abrégé dans l'histoire du Rwanda de 1855 à 1972 en français ibyo ngibyo aha rero dore uko Mureme abyandika Mureme arandika ngo bwa mbere mu mateka y'u Rwanda Rwanda rwasohoye ibitabo byarwo by'amateka ngo byanditswe bibiri na Alexis Kagame ngo ikindi na Donat Murego akavuga ibi ngibi urumva ku buryo wakeka ko nyine ari ubwa mbere Alexis Kagame yari yanditse amateka muri 1972 oro bino bitabo ni inganji karinga Kagame yashyiraga mu gifaransa tout simplement Alexis Kagame urumva naho urabona ko ari ukubeshya urumva rero esperance ibyo wigaga mu gifaransa ni inganji karinga yanditswe muri 1923 ariko Alexis Kagame aza kuyandukura mu gifaransa muri 1972 abyumva donc c'est ça angaha rero noneho murama kongeraho ngo rwose ibi si ibitabo by'ibwami si ibitabo by'abanyigi ni ibitabo byo muri repubulika numva donc akandika gutyo kandi azine urabona ntanu namwe muri dokima yevuka ingaji karinga kandi icyo gitabo de référence cyanditswe na Kagame akacyandika abisabwe na Rudahigwa cyo ni kimwe abeshya kuge sur le fond icya kabiri aravuga ashaka gupruva yuko ngo nabeshye yuko Kagame ngo atari umwaristokrate w'i Bwami akandika hano yuko ngo Kagame ngo yari umututsi uvanze n'umuhutu ngo yigeze ngo kubibwira ngo arabwira ngo numurebe ngo ndi umututsi uvanze n'umuhutu ngo dahere ngo ndi muremure nk'abatutsi ngo nkagira isura y'abahutu ngo Mureme nyirubwo ngo ariko arigimanta ashaka kunyereka kwereka abantu yuko uyu muntu atari umwaristokrate ebye ndagira ngo mbwire abatwumva barasomye ni dokima mbwire na Mureme niba atararize yuko uyu Kagame padiri akiri padiri Rudahigwa amaze gupfa uyu Kagame ubundi niyo bashakaga gusimbuza Rudahigwa nk'umwami ibyo sinzi niba wari ubizi Esperance oya rwose ibyo bintu ni mu gicuku nta na kimwe nzi voilà Rudahigwa amaze gupfa uzi ko nyuma yaje gusimburwa nyine na murumuna we witwa Kigeli abiru n'abandi bajyanama b'ibwami mbese conseil du roi barateranye bakora inama baravuga bati reka dushyireho Padiri Kagame ko niwe bavuga bati c'est le meilleur d'entre nous nyuma sinzi ukuntu byaje kugenda ariko urumva umuntu wabaye presenti kugira ngo asimbure umwami donc aba ari we ukomeza ingoma y'iginya yasubiramo ntabwo byumvise none se Kagame bashakaga ko nawe aba umwami nibyo ntumva bashakaga ko ari usimbura Rudahigwa ibyo ntabwo ntabyo narinzi byaraba
Donc rero urumva urumva uwo muntu uwariko. Yo mpamvu nabandi uwo muntu yanditse amateka na kuntu yakwandika amateka atabogamye. Ndetse ha des grands historiens abashakashatsi mu mateka abazungu bagiye bahanga cyane. Harimo abitwaga Yann Vincenna, hari uwitwaga André Coupé, hari uwitwaga Marcel Deltofeldt, banditse igitabo bavuga nabo yuko Kagame, Monseigneur Kagame, ibyo yanditse yari abogamye, abogamye kubera ibingibi navuze nyine. Ibyo byose navuze sinari mbizi, mbimenye ejo nongeye gusubira muri izi. Urumva? Abo nabo rero uwitwa Mureme arabatuka mu bindi bitabo yanditse nabiciyeho hano, arabatuka ibitutsi bitabaho, avuga ngo ce sont des monstres prédateurs racistes colonialistes belges, ngo bashatse gusuzugura ngo la ubwiru kimeza miryango ibintu nk'ibyo kwa dore en fait we iyo abantu bose iyo umuntu wese wanditse ikintu atemera bamusubiza hari umuntu ushobora kwemera kuba challenged abandi ba scientific abandi bashakashatsi bon hari icyo nagira ngo nagize sur le fond ku byerekeye amateka sur le fond biragaragara yuko hano Mureme kugira ngo asubize yahisemo kubeshya sur le fait abeshya yuko amateka atanditswe ko Kagame atanditse amateka mbere ya Repubulika abeshya arangije anabeshya ngo ku bwoko bwa Kagame ko atari umwaritoka ibi byose agamije gusa ngo kugira ngo yerekane ko ibyo navugaga ngo atari byo ubundi yose uko abantu bajya impaka ntabwo abantu bajya impaka babeshya sur le fait mubanza mukazumvikanaho none ubwo mu sur le commentaire akaba ariho mugira ikibazo hanyuma rero ikindi kintu uyu mugabo yanyatatse ubwo kuri ibyo by'amateka reka mbe nicyo uretse ko hari byinshi wenda nzabivugaho ikindi gihe ikindi kintu cyarakaje Mureme yanditse muri iyi dokima ni biriya bya logiciel navuze yuko abantu bagomba guhindura logiciel muri opposition bakiyunga opposition igakora front imwe kugira ngo babashe guhangana n'ubutegetsi buriho nsaba yuko navuga ko ikintu kidudindije ari izi divisions zishingiye ku bakiga n'abanyanduga ku bahutu n'abatutsi bitwagumyemo natwe muri opposition usanga amashyaka menshi aribyo ashingiyeho ibyo Mureme byaramurakaje cyane aravuga ngo harya ngo sivesi avuga ngo opposition nyarwanda nihindure logiciel ngo yere kongera kuvuga abahutu kuvuga abatwa kuvuga abatutsi iki byose noneho rero akadevelopa impamvu ngo abone abantu bagombye gukomeza kugenda kuri ibyo ngibyo hari nk'aho yandika hano ndabisoma ngo rero ngo saba hima bava ntarabanzwe ngo ahubwo hanzwe sisitemu koloniyali yabo ngo hanzwe imyitwarire mibi cyane yabo ngo si ikibazo cy'amoko ni ikibazo cya sisitemu koloniyali himatutsi igomba kwamaganwa no guseswa ibintu nk'ibyo kwa ngo noneho akavuga ngo yego n'abahutu ngo bakoramo ngo ariko abo ngabo bitwa ngo rizoguziriye de la colonisation y'imatutsi ngo kimwe n'uko abirabura nka Anastase Makuza nabo bakoraga muri sisitemu koloniyali belge ngo sisitemu koloniyali belge yari irimo abirabura ibyo byitwaga administration indirecte uburyo bwiza bwo gukoloniza abahutu n'abatwa ni ukubifashwamo n'abahutu n'abatwa ubwabo nuko ibintu nk'ibyo donc rero hano ndagira ngo ngire icyo mvuga kuri iyi iki gitekerezo cye cyo kwemeza ko opposition nyarwanda igomba gukomeza kuba divise kuko ari byo wabona ari wo murongo mwiza
kandi bisomye aravuga iby'abantu n'abatutsi ariko hepfo no muri document avuga ibya Juvenal Habyarimana mutukamwita ngo Rutemayeze ugasanga bijyanye n'ibintu akunda kwandika cyane mureme kuko nasomye byinshi akunda kwibasira aho abakiga Habyarimana etc. Donc on mureme son idéologie politique avuga yuko ngo kuba nta yemera bonaje ku divisa opposition son idéologie politique nyanduga fondamentaliste donc ndugiste fondamentaliste akaba umuhutu fondamentaliste bon ibyo mu burenganzira ko muri demokarasie hari abo mu Faransa cyane cyane no ni na twese tuba buri umuntu afite uburenganzira bwo kwexprime ibitekerezo bye niyo byaba ari ubuheza ngundi niyo bafite uburenganzira bwo kugira agashinga n'amashyaka nk'ubu yashinze ishyaka yise MCR ngo giteriste kayibandiste wala yarishinze hano ashyiramo muri dokima yashyiraho lien yerekana ngo yerekana manifeste programme yayo donc je vais projet de société. À ma page, je vais faire un état où il y a un pamphlet, il y a un régionalisme très dur, il y a un ethnisme très dur. Bon, c'est bon. C'est ça, nous voulons gagner. Alors, où est-ce qu'on va? Un chaud, on va dire un mot. Nkuko bigenda mu nyine ni demokarasi ufite uburenganzira bwo kuvuga extremisme yawe ariko n'abandi bafite uburenganzira bwo kwicharinja ibyo kwicyo bavuga duhere kuri iki kibazo cye yigira umunyanduga kurusha abandi ndugiste ngo wanga abakiga Habyarimana ok ibyo cyarabyanditse biranditse byandika ahantu hose no ku mbuga abari gutuka bitwa bamperetse abakora abakiga ni kwa no muri izi dokima ze biranditse Habyarimana mwita Rutemayeze ngo kudeta akayita ngo byari gutemayeze ibintu bye hari ikintu nongera mbivugeho nta kibazo kuba ari umunyanduga fondamentaliste akaba agiyesprima ariko rero nagira ngo abamukurikiye bazamumbarize ibibazo ngiye kumubaza uyu mugabo Habyarimana akiri perezida w'igihugu abakiga bagitegeka habayeho igihe twagize urubuga abanyarwanda bagize urubuga bwo guhangana n'abakiga muri rwa ruhando rw'amashyaka hagati ya 1994 icyo gihe abanyarwanda benshi bavuga ko barenganye cyane cyane abanyanduga n'abatutsi ababaga barize bafite ubushobozi barahagurutse bashinga amashyaka bashinga za association des droits de l'homme bashinga ibinyamakuru bafata risque abenshi baranapfuye babizira abitwa ba Nzamurambo Frederic abanyanduga bene wabo wuri abitwa ba Dr Gafaranga barapfuye babizira abitwa ba Gatabazi abitwa ba Gakisi urumva icyo gihe ko mureme yari umunyanduga wanga bakiga akaba yari akiri muto afite imyaka 40 38 akaba yarazi kwandika nk'uko abizi yari yarize ku ngoma yabo bakiga akiga muri ya museya itarajyaga mubonetse wese ko tutigeze tubona mureme ashinga ishyaka iri shyaka avuga ry'abakiteriste kikayibari kuki atarishinze icyo gihe ngo berekane ko rwanyatsi arima ko tutigeze tubona mureme yandika
un seul document nkuko yandika 16 page ngo byandike icyo gihe arwanya Habyarimana ko tutigeze tubona Mureme ashinga Association des droits de l'homme ngo arwanya Habyarimana igihe twabaga turi muri mitingi jewe gatabazi bagafaranga nabandi stade zuzuye tuvuga duhanganye abajepe baturi inyuma ni namwe niki Mureme yabaga rihiye za manifestation twakoraga yabaga rihiye muri PSD mu ishyaka ryari majorite Roma abantu biwa ibutari iyo najyaga gutanga ibiganiro bya kuri radio bya PSD njye ndumunyabyumva n'ishyaka ry'iwabo we ngafata risque ngataha n'ubu bamfite ubwoba ko banyica yabagari aho yabagari yongeye kwakubwira ko nge ndahari ese ubundi muraziranye ndamuzi reka mbikubwire aho yabagari Mureme yabagari ku meza kwa Habyarimana yabagari a table bijyanye mvuga mu biganiro byanjye nita kuba ku meza ntabwo mvuga ko yajyaga iwe mu rugo ibyo nita kuba ku meza yari afite umwanya mwiza kwa Habyarimana ari umuyobozi muri minisiteri y'imari yihishe ok yihishe abyumva none ubu ngubu ahita ahaguruka Habyarimana yarapfuye ari munsi y'ubutaka ubu nibwo yibutse gushinga imashyaka yibutse kumutuka yibutse kuvuga ko yari Rutemaze yibutse kuba indukiste fondamentaliste ibyo rero nibyo nge nakwita ahubwo banditisme politique sans principe no Sylvestre no kuko we yavuga ko njyewe ngo ndi bandi politique sans principe ngo kuko ngo mvuga ko abantu bakwiye kwiyunga bakwiye gukora front niko we yanditse muri titre hano njye mvuga kuko ari we wivugaga akibeshya akavuga Sylvestre kuko iyi comportement par rapport y'abakiga yize ku ngoma yabo agira akazi ku ngoma yabo igihe kigeze cyo kubarwanya arishara aguma ku meza bene wabo bose barisheta abenshi babigwamo ok none barigira lo plus grand fondamentaliste ndugiste kurusha abandi ibyo nibyo bigomba kuvuga abanyarwanda bajya babimenya icyo ni kimwe icya kabiri ibingibi yigira ngo nkwanga ngo abahimatutsi kuko hano yandika ko ngo Sylvestre ngo yoherejwe n'abahimatutsi ngo kurwanya opposition ibintu nk'ibyo byinshi cyane urumva yirwa nyine avuga abahimatutsi cyane ngo nabyo reka tubire uyu Mureme iyi kariyeri ye yose no kwandika amateka iyi kariyeri ya Mureme yose yamukijije ku kwandika amateka ayikesha aba bahimatutsi uwa mbere ayikesha Monseigneur Alexis Kagame wari umuhimatutsi aristocrate urumva wamufasha mu kwaha kwe kuva akiri mu iseminari nkuko arabyandikira hano urumva arabyandikira hano ntushaka nshobora kubisoma ushaka kubisoma rwose wenda yamuhisemo ko yabonaga ari umunyeshuri w'umuhanga niko byandikana nyonyuwe ntabwo andika ko ari umuhanga avuga ngo yari umwana witonda donc nkubona arandika ati ngiye kuba ubuhamya bwa Mureme ku bw'Imana nk'umuseminari ati muri 68 69 twari mu iseminari bumva ikaze Alexis Kagame yari profeseri w'ikinyarwanda ngo n'amateka y'u Rwanda tugiye kubona tubona ikigabo cyambaye kostime y'umukara ubwo niwe wandika twitegereje dusanga na Alexis Kagame utarajyaga akuramo ikanzu abonye twashukuye mu madirishya araza wese aradusohora tujya imbere y'amashuri aratwereka cyane turanezerwa tumuha amashyi menshi
maze aratubwira ati mwumve rero bwana Perezida wa Repubulika anyohereje muri mission ngo ipari muri UNESCO ngo no muri iyo Addis Abeba ngo ndagiye musigara amahoro bo noneho murema akavuga ko donko akavuga ngo icyo gihe ngo yahise abaduwaye noneho monseigneur aba rector wa seminaire noneho ngo batangira gukorana gutyo ngo aho yajyaga hose yasigaye amubwiye ngo yanagaruka akabimubwira umva ngo yuko ngo bakoranaga ku buryo ngo noneho rero yanarangije amashuri nkuko byandika muri iyi dokima ati niho natangira gukorana na ngo monseigneur Kagame nyine ati twandika amateka etc ibyo bigenda gutyo noneho ibi rero avuga by'abahima tutinye akomeza atandika amateka nawe avuga ukuntu mu rwanda rw'amashyaka atigeze yihishe kwa Habyarimana ari kumenya aba bahima tutsi atuka bagifata ubutegetsi Muremi ntabwo yigeze ahunga yahise aba umutegetsi mu y'ingoma ya Perezida Kagame urumva ategeka Université Mburabuturo donc Institut Supérieur des Finances Mburabuturo nyuma aba umuyobozi muri Ministère y'imari ikomeye aho yarashinzwe dayire kuko ibyo ntabyo ndabizi urumva ni ishyaka ryanjye PSD donc ya ministre ari Rugenera yarashinzwe kuneka Rugenera akajya yiba n'amadokima ya Rugenera muri Ministère des Finances akajyana kuri headquarter FPR ku kimiro etc ibyo byose turabizi ntabwo nshaka no kubitindaho urumva ubwo rero urumva yari yavuye ku meza y'abakiga yirwa tuka akomereza ku meza y'abahima tutsi yirwa tuka urumva nyuma rero umuhima tutsi w'umwaristokarate wundi witwa Monseigneur Gahamanyi aramufata amuha toute la documentation ya Monseigneur Kagame yasize n'uwitwaga Muvara bakoranaga aremera byose aravuga ati komeze wandika aya mateka niyo mpamvu Murema yise yiriya titre ngo ya continuateur ngo umuzahuza ibikorwa bya Kagame ahita abiterura agiye i Burayi arakomeza arabyandika ibitabo yirwa gurisha kuva yagirana ikibazo na maison d'édition yitwa L'Armatin bamupubliyaga bakagira ibibazo kubera iby'amatiko yo gutuka abandi banditsi no gutuka iki yashinze akantu kaka maison d'édition kayoborwa n'umudamu yitwa Kamparage w'umuhima tutsi wibwa kakaba ariko gatunze uyu mugabo donc muri make yaba abahima tutsi yirwa tuka kuva Murema yabaho image dans les mains z'abo ngabo ibi ni byo mu gifaransa bita cache dans la soupe nuko wakundi ushobora kunywa amata wagize ugashyira mu cyansi hanyuma kuri ibyo by'abahima tutsi ntagira ngo ndangirize kuri aka ngaka aka gashya kanditse no muri iyi dokima ya Murema arandika yuko mu minsi yashize Perezida Kagame uyu uyobora u Rwanda yamuhaye umudari w'ishimwe ngo uherekejwe na miliyoni 3 z'amanyarwanda n'amafaranga y'u Rwanda amushimira ngo ibi ngibi yandika nyine by'amateka ibi rero bikabyerekana yuko aya mateka ingoma iriho ubu ngubu yavuga ko arwanya abahima tutsi ifite inyungu muri aya mateka Murema yandika kuko nta wundi munyarwanda tuzi w'impunzi yaba umututsi yaba umuhutu Kagame yari yaha umudari akongeraho miliyoni 3 z'amanyarwanda icyo nabyo ni ibintu abantu bagomba kumenya abantu bagomba kumenya kuko ni ikintu nge nawe wenyine mbyibazaho
nubwo murema avuga ko ngo bayambye muhangwa kabyanga ariko se kuki bari batekereje kubimuha nuko bazi ko ari cyo ihari ibyo akora bibafitiye akamaro Indiro niba akari banditisme politike sa morale ubwo bazambwira icyaricyo voilà sur le fond n'ibyo nashaka kuvuga kubyerekeye amateka no kubyerekeye iyi engagement politique ya Mureme avuga ko ngo nakoze ishyano ngo nyikoro kandi nta nubwo nge nari sinigeze nanamuvuga ibyamayipipi n'utumye mbivuga ariko rero kubera ko ari umunyapolitike publique akaba ari umunyamateka publique akaba yanafashe initiative yo kwandika mu page 16 yiexprima ku byo navuze nanjye mufite mfite uburenganzira bwo noneho gucallenginga iyo engagement politique ye n'ubwo buhanga bwe mu mateka voilà icyo rero ngira ngo sinzi niba hari icyo ushaka kumbaza kuri ibyo Esperance ndanyije kuri ya pantinyana no no ngewe urumva histoire ntabwo nyizi ibyo byinganje karinga rwose ntabwo ari bintu sobanukiwe ahubwo ngewe ndi nibaza muraziranye mwarakoranye mupfiki bibira bibira habaye iki namu ingarije muziranye oya sinda afete je kare umva ubundi byo mvuna hehe kuri iki kubyerekeye le débat politique n'ouvre les vitres pour les millions à hérého n'ouvre les vitres plus important quoi n'a vous écouté monseigneur Alexis à la chaque mot défendre quand n'a vous voulu à mot défendre déjà bon à l'humain ni vivia politique bon à l'écho il n'est nommé n'a pas tout la dernière comme en fait sinamwibukaga ariko mu minsi yashize Mureme yantumye umuntu w'inshuti nanjye n'inshuti yanjye tuziranye na kera mu ruhando rwa kera rwa politiki aramubwira ati uzambwire Silvestre yuko nkunda ibiganiro bye cyane acisha ngo ku bumwe nano hariya no kwikondera ati ndetse umubaze niba nyibuka ati ko mbere namba ati ari conseiller ministre y'imari rugenera ati ngira nari muri ministre de finance nanjye ndi umuyobozi ati ndi umwe muri PSD ati sindi niba nyibuka ati nabwo naramwemeraga cyane atari umuntu w'umugabo ati rugenera niwe wari imbwa akavuga ngo n'abandi bose bari imbwa ngo si bese niwe twemeraga tuzi biriya byo gutukana urabyumva uwo muntu azarabimbwira ambwira ngo nzana na mutelefone bitambuka ko naza mutelefone ko nari nzi ibi byose yakoze bamgenera kuna yabanekaga nari ngizi n'ukuntu yashatse gufungisha nyuma y'intambara nyine yashatse gufungisha umugabo wa mushiki we amurega ngo ni namwe ahungira Nairobi ibyo byose nari ngizi yo mubona inamwihore ku mukontari imurekera nabo turekera none se amapaji 16 yayagikiraga iki niba atarashakaga ko no koko bivugwa umva kandi arangiza avuga ati Silvestre ati azi asansubize turi voilà uretse ko muri document sinanarivuze avuga ngo Silvestre ngo ni umuswa ngo umuntu wirwa avugira ku maradiyo w'umwe n'inyuza ngo avuga mu kinyarwanda ngo ni umuntu w'umuhanga ngo yandi ngo arandika ngo kandi akandika ngo mu rurimi international ubu rero mbaje kumubwira mu kinyarwanda kandi nakomeza azabona yuko nshobora kumenya kwandika mu rurimi international azabibona bon voilà donc rero ni warumbaje ngo tuziranye gute nuko ndumva twajya ku ngingo ya kabiri ukaga neza mubona hano ku mafoto hose tukwa hanyuma rero icyo ngewe ndangirizeho n'utuntu tubiri ni ikintu kandi ni très important iyi parti navugaga
irenze hafi cya kabiri ki document kibitutse umva donc alors nous comme pas jare ngumuna ibi rero mbisomye ikintu byanyibukije cyane nyiri mutoya iwacu mu Mutara mu Mutara uziko ari ahantu hari inka nyinshi cyane twararagiraga etc noneho habaga ikintu nakwita exercice de style poétique cy'abashumba umushumba yahagaraga hariya ku musozi bagita gukoronga kwa nanjye rero byabaga muri apurimi ndakazuba kajya kurenga agaragara ku musozi bamaze kujya bahazi noneho agafata ku ngoto akajya yegereni ibitutsi nyine bisa nk'indirimbo asa n'uririmba ariko atukana cyane ibitutsi atuka undi mushumba nawe uri ku gasozi kwa kujya guharagiye noneho uwundi hakurya nawe yaba yaramukanye inganzo cyangwa yaramukanye muzi yo gutukana nawe agafata ku ngoto nyiriraho kakaboroka agakoronga kugeza igihe agiye utsindiye undi mu bitutsi kwa wamurushije inganzo y'ibitutsi byinshi babaga babikora bajya ku gasozi kugira ngo mbese agutuke kandi isi yose ibyumve ko isi y'abashumba bo ibigarukiye aho ngaho kuri utwo dusozi twombi nyine n'utubande twatwo ko ni abantu baba batagira ahandi bajya mbo ibi rero nabigereranije nabyo maze kubona iyi dokima mbona ko uyu mugabo yitwaye nk'abo bashumba ajya kwicara ku gasozi aka gasozi rero kakaba ari kiriya kinyamakuru yanditsemo nyine kiriya cyitwa inyenyeri news kagasozi nyine agatijwe na nyiri iki kinyamakuru witwa Noble Marara wamuhaye nyine ikinyamakuru ati genda ukoronge Sylvestre bakaba rero wenda baresperaga yuko hakurya ku kandi gasozi Sylvestre nawe ajya kwicara ku gasozi ubwo wenda kuri radio umwe cyangwa kuri ikondera nawe agakora akabatuka ntabyo rero ndi bukore gusa bitumye ngira ngo mbwire abatwumva ikibazo ibi ngibisho biteye ubu ngubu hari itangazamakuru rya revolution hakaba n'itangazamakuru y'u Rwanda rya leta y'igitugu ibi si ubwa mbere biba byarabaye mu ruhando rw'amashyaka nahoze mvuga hepfo gihe Habyarimana yafunguraga espace politique havuta amashyaka havuka za asosiyasiyo havuka iki noneho la presse libre nayo iraza abyumva ibi twabibaye noneho ukuntu nanjye nawe umunyamakuru by the way ukuntu rero byagenze icyo gihe kubera ko abaprofesiyoneli b'abanyamakuru ntabwo bari benshi n'abari bahari wenda bakanatinya kwiyangaja habonetse abantu babavantiriye biyangaje muri espace ya presse babyitaga la presse d'opinion niko byitwa en fait presse d'opinion ni ukuvuga ngo umuntu arabyuka agashinga ikinyamakuru noneho akajya ashyiramo ibitekerezo bye abantu bakabisoma cyangwa n'ibitekerezo by'abantu ngo ashaka bo icyo gihe rero twajya kuba tubona nk'umuntu wari umumotari ashinze ikinyamakuru uwibaga retrovisor ya Nyamirambo ashinze ikinyamakuru kuko harimo na business ubwo ndaza kwivuga gato noneho bakandika haza rero kuba urumva se normal haje kuba derive haje kuba ibintu byitandukira byaje guteza ikibazo gikomeye mu ruhando rwa revolution ukuntu byagenze rero narashobora kuza nkavuga nti esperance twagiranye ikibazo wenda ntamukunda nkajya kureba umunyamakuru runaka nkamubwira nti andika article yo gusebya esperance sindaguha amafaranga ibihumbi makumyabiri cyangwa mirongo itanu mu banyamakuru nyine amafaranga nta deontoloji bagiraga
kuwa kwa wakabu tazira mu kwandika ya kumbira ati wowe genda uandike ibyo bintu byawe byo gusebya Esperance ubinzanije genda hita mbidepoza mu kinyamakuru ejo nzaje muri imprimerie si wowe umpa ayo mafaranga habaye za drame nyinshi cyane kubera iki nyamakuru by'urukoza soni gitwa azakangura gitwa gikango ntuza wenda ndaguha anekdote imwe abariho ndangiza kwizera iby'ikinyamakuru ugomba kuba umuzi umuntu witwaga Adrien Rangira wari mu rwo ruhande rwa press sinzi niwe umuzi wibuka ndamuzi wabaye depite voila Adrien Rangira ejo bundi mba mu Rwanda ejo bundi ndi umuyobozi kuri ingoma ya Kagame nahuye na Rangira ari depite Adrien Rangira ndajya ngo nibute ko ari uyu se wabo w'intwari yacu Sankara se wabo kwa wabuherutse kujya kuri televiziyo akihakana Sankara kamutuka kamwandagaza n'ubu ngubu warateranya twabuye nyuma y'intambara duhurira ahantu mu kabari ahita ambwira ati sive turibuka uruhando rwa itangazamakuru sharati ki ndabona ndabyibuka ati burya harimo bizinesi cyoshye tise gute ahita ambwira ati reka nguhe nk'urugero ati ka bizinesi nigeze gukora ati burya ati unibuka umuminisitiri witwaga Ereze Niyitegeka ndavuga ndamwibuka ati wowe wari minisitiri w'informasiyo si ni wowe mwibuka Esperance wari ukereze niti nakuzi uriya waguye arusha w'umunyakibuye ati burya cyacu ari minisitiri ati nari nzi aho yanyweraga hariya mu kivu cy'abakene mu kabari ati noneho najyaga nanjye mpanywera ati nkakunda kubona ko iyo ashatse kwituma yagenda akajya ku yageze mu itwareta yagiye ku gihuru cyari ku muhanda aho akaba ariho yituma ati noneho rimwe ndamucunga nzahakiri kare mu masaha 11 bitanisha muri cya gihuru na pare foto yanjye ati bundi ndaturama ndategereza taraza aranywa ati bigeze mu kagoroba atahitaza kwituma kuri cya gihuru ati afungura ipantaro atangira ati noneho mpita najita pare yanjye ati ndamupima neza ati mpita nkanda kuri flash nkanda kuri ati ndamufotora ati none abonye flash ati anyirukankaho ndamusiga ati kubera ko ipantaro yayisigwa tusa ati noneho bukeye bwaho mpita mutelefona ndabona ni nyakubahwa minisitiri ufite ikibazo hano atungiye kujya muri primary ati noneho minisitiri ati yahita aza kundeba asaba imbabazi ama amafaranga 50,000 muhazaza ya amafoto na za na negatifu nyine ati biranya rwose ati mba ntoza feri kumva tubona ibyo twabagamo nuko hageze aho abadirive ya presse bigenda gutyo ubwo nizere yuko ibi byamarara koze byo gufata dokima nk'iyi irimo ibitutsi bimeze gutya irimo uretse n'ibitutsi ingewe ntukwa harimo ideoloji divisionniste ishingiye ku bintu by'uturere n'ibintu by'amoko byanditswe mu Clero Mahana mara akabifata akabitereka mu kinyamakuru cye nizeye ko tudatangiye ibyo bintu nizeye ko la presse révolutionnaire idatangiye kugwa muri uwo mutego kuko byabara akaga cyane cyane ko bino bintu nicyo kintu cyoroha kibaho buri wese ashobora kubikora buri wese ko namarara byamugera nk'ubu nanjye nshobora gushinga ikinyamakuru noneho nanjye nkashaka umuntu wandika kuri marara akamusebya nkabisohora c'est pas difficile cyangwa nanjye nkabyiyandikira nagira ngo rero nagira ngo profite rero ntange message bihagarare s'il vous plait cyane cyane ko mu bintu byanangaje uyu marara azi Mureme kuko marara hari dokima Mureme yanditse nanone irimo ibintu nk'ibi ngibi by'amacakubiri
marara kuri kiganiro kuri radio nyenyeri amwamagana ikiriho muzaje kukire uburayi alliance bagiranye akongera bagasubira na bakakora na alliance ntabwo nzahantu biturutse ku umuntu yamaganye ubuno naramutubwira pourquoi kero ndagira ngo vema ntabwo niyo ntangabo nyingi ngo wenda nzi ngo nanjye nibongera nzajya gute ariko ndumva babyumva kuko kwandika nanjye ndabizi agarariye barekeraho donc marara rwose indana ngiye musabye ntabwo tuziranye sindamona hano muzi niba hari ikibazo afitanye nanjye azane fone tukivuge cyangwa se aze kuri radio tukore deba kibazo cya politike cyangwa kibazo cy'ibitekerezo nashaka za mama kuri radio nyenyeri dukore deba nashaka za kuri radio umwe dukore deba aza ari kwikondera cyangwa kuri radio urumuri yari yose ashaka ariko azongere gutanga agasozi ngo agire umushumba wakicaraho akoroge Sylvestre ariko marara ntabwo ari umuyobozi w'ikinyamakuru nyenyeri ninde muyobozi wacyo ni Christina Muhirwa. Madame, ibyo byihorere. Byihorere Esperance. Christina Muhirwa, Marara, byose. Umva, abanyarwanda, kuva bira cyane cyane biba byatubayeho. Nta munyarwanda w'ikigoryi ukibaho. Ahubwo iyo uwibeshye ko undi ari ikigoryi, burya aba ari ikigoryi inshuro igihumbi. Uwo Christina Muhirwa uvuga ndamuzi. Ni wa undi ukorana na Marara kuri ati inyenyeri ni umukozi wa Marara nkuko rero byihorere madame wenda we ntabyo uzi ariko byose ndabizi Marara kandi aranyumva niza ko azumviri azi de quoi je parle azi ibyo mvuga ibyo ari byo vraiment ndamusabye arekeraho yaba akoresha radio ye yaba akoresha ikinyamakuru inyenyeri yaba akoresha rwa rubuga ariho rwa WhatsApp yanacisheho kino kintu kuko iki kintu cyaciye muri radio nyenyeri arangije aranagiterokiya ku rubuga rwe rwa WhatsApp kugira ngo kigire diffusion nini witwa Marara niba arafitiye ikibazo nanjye aza niba ari ikibazo personnel aza nefone tugikemure cyangwa duhure tugikemure ariko ndumva ntagihe ariko ntituzenye sindamubona ntarambona niba ari ikibazo politike azagishyire ku mugaragaro tukijyeho impaka n'uyu mureme dayire jolenvite nawe ndamwemvise ngo niba ashaka deba itarimo ibitutsi azaze kwikondera anchallenginge mu bitekerezo azaze kuri radio runaka anchallenginge cyangwa azandike dokima itarimo ibitutsi ariko yandike dokima ayicishe mu kinyamakuru nanjye asaba uwo muntu nyir'icyo kinyamakuru andeke nanjye nshishemo dokima yo gusubiza ibyo bye niko ubundi bigenda muri demokarasi niko bigenda mu bantu biyubashye niko bigenda mu bantu bita aba intelektuel cyane cyane bakuze nk'uriya mugabo mukuru musaza wara nicyo nicyo ngewe nsaba sinzi rero niba hari ikibazo ushaka kumbaza wenda ngo mbwe na precisa ndumva nta kindi ndumva ubisobanuye ubwo wabisobanuye uko ubyumva rero ni bashaka deba ubwo murema yumye wenda nashaka deba kwikondera wakoreye ikiganiro nabyo ntabwo byaba ari bibi rwose niyo yaza kuri iyi twakora no ku umwe rwose nta kibazo kuko nibyo nawe ibyo tubwiye wenda ntibyaba bishobora kuba atari byo azaza nyomoza kumubeshyera kuko ntabwo kuko ndabwira abatwumva ko ibyo ni ibitekerezo byawe nk'umutumirwa ntabwo ari ibitekerezo byanjye wala ntabwo ari ibitekerezo byawe si n'ibitekerezo bya radio ubumwe ni ibitekerezo byanjye reaction nkoze kuri iyi dokima uko yanditse
iranditse iranu hose uwayishaka wese yagenda akayisoma ya wanashaka yagenda kuko harimo zariye muri dokima ikiza cyayo zijyana ku bindi bidokima byinshi cyane n'ibitabo uyu mugabo muremye yanditse donc byose navuze biri muri iyi dokima bikaba no muri ibyo bitabo yohereza aho abantu ngo babisome kuko nabyo nabicijemo amaso nkaba ndi ready yuko twazajya impaka byaba kuri iki kibazo cy'amateka byaba kuri iki kibazo cy'angajoma politike ye n'angajoma politike yanjye yabi iyejo hashize yabi yu je suis prêt ariko bikavamo gutukana no gusebanya ariko naza n'ibyo gutukana no gusebanya bo ushobora guhitamo kumwihorera kimwe n'uko ushobora guhitamo kuzamusubiza uko nta munyarwanda buryo utazi gutukana cyane Sylvestre nawe wenda ibyo wavuze ashobora kuzavuga ko wamusebeje azagira icyo avuga namusebeje azakisobanure ibitutsi yantutse mpano muri iki kidokima niyo mba nabisomye wari kuvuga utirekera aho turekera ikiganiro oya abanyarwanda mfite mumbabarira ntinya ibitutsi rero nanze kwirwa mbisoma numva nkeka ko nta bitutsi namututse nk'ibi ngibi navuze gusa navuze ibyanditse ibyo we yandikira soni deoloji arayandika urumva akandi akayidefanda se tu c'est ce que j'ai dit son idéologie, non, il y a un souvenir nougiste fondamentaliste, à la yandika, à Kaïdefan. Son idéologie, routiste fondamentaliste, à la yandika, à Kaïdefan. C'est tout. Quand il signe Wambere, ou bien Magan, ou bien Magan, ou bien Moussoye, il n'y a pas de bien Magan en Bereyan. Il n'y a pas de bien Magan. Patarigiu. Kurumva nuko rero nta kintu na kimwe keretse niba hari igitutsi wumvise na mututsi ntacyo navuze ibyo yanditse mvuga icyo mbitekerezaho kuko njyewe singemera yenemera yuko opposition igomba kuva muri logiciel hututsi ikava muri logiciel kiganduga ndetse nemera ko n'abanyarwanda bose ubundi bagombye kuva muri izo logiciel kuko ari ebyiri ibyo ni ibintu mvuga depuis que je suis petit kuva kera nakwinjira muri politike uyu arabizi juste amakuru ari muri PSD mitingi makozi zose zira mwari kumwe mu ishyaka iyi ariko atigaragaza nyine yihishe kubera ko yari ku meza adafata risiki yari umuyoboke usanzwe nyine wishe mbo ariko arabizi azi ibitekerezo byanjye narabyandikaga muri jurnali mbaga nabyandikaga muri jurnali kanyarwanda nabivuga kuri radio rwanda nabivuga muri za meeting populaire za PSD kugeza magingo aya kuva mu kwezi kwa gatandatu ntanga ibiganiro haba kuri site yanjye ya kabeho kanyarwanda haba ku ya maradiyo navuze haruguru ibitekerezo byanjye ni claire haba ari byo zajya ibyo bitekerezo byose biri a l'opposé y'iza ideologize kumva ibi nzabirwanya kugeza igihe nzapfira ibyo byagakiga kanyanduga iyaba mbishyigikiye ntago mba naragiye mu ishyaka ry'abanyabutare n'abanyagitarama kandi umunyabyumba nkiri mutoya nashobora kujya muri MLD muri MDR muri masha sava donc rero yewe amenye ko ntameze nkawe nawe muri nawe yewe reka turekere aho Sylvestre ndabona amasaha agiye sava merci kawo ndagira ngo ro ikiganiro igice cya kabiri twagomba gukora n'ikerekeranye na pri Judy Leva yabonye ubwo tuzagikoreye tuzakivugaho ubutaha ni abakunzi ba radio umwe ubwo tuzayikibagezaho kuko amasaha aragiye
ubwo nagira ngo dusezere Sylvestre ijambo ni rya kugira ngo usezere yo sezere ndarangiriza ku kantu nk'umurevolutionnaire burya jyewe nemeraga umusaza witwaga Julius Nyerere Kambarage urumva namwemeraga n'umuntu wazanye independence umubyeyi wa independence y'igihugu cya Tanzania wagihaye système politique ye unique au monde icyo gihe yitwaga socialisme ujama tarabaga no mu Burusi yihimbiye mu mutwe we umva iyo socialisme ujama yatumye igihugu cya Tanzania kiba unite ibinirwa nigisha nyine bitandukanye n'ibi by'amacakubiri iyi misa amatribios ya Tanzania iba igihugu ini umva ku buryo ubumwe bw'icyo gihugu bwatumye Abanyamerika Abongereza n'ibindi by'iburayi basha abazungu bose bashagaga bajyaga muri Zaire bakajagata bagasenya Kenya bagasenya Tanzania bakora bagasahana urutare nyera arangije kubera izo ngufu yafashije ibihugu byose byo muri Afrika Australia harimo na Afrika du Sud ya bari aba Mandela kwibohoza ingoma z'abazungu b'igitugu na za apartheid Nyerere niwe washyize Museveni ku butegetsi Uganda mbere yabanje kuhashyira Obote avana Idi Amin ashyira Museveni ku butegetsi nyuma ashyira Inkotanyi ku butegetsi iryo rinda niryo kosa ryonyine yakoze ariko bari bamutekinitse kuko nanjye ntawe batatekinitse mbo kubera ibyo byose Nyerere yakoze yari afite titre yahawe n'isi yose ntabwo wayimuhereye ko yigeze kwigisha ko n'ukwigisha yigishije yitwaga mwalimu Julius Nyerere Kambarage c'est un titre révolutionnaire icyo ite ubwo nta wundi muntu n'umwe wari watinyuka kwita mwalimu nta kintu yakoze kigaragara urabona na Sankara uyu nguyu Sankara impamvu yitwa Sankara tukabyemera nuko ari muri biriya bikorwa bijyana n'ibyo Sankara wo muri Haute Voltaire yakoze cya revolution ndagira ngo ndangize mvuga yuko nasomye uyu mugabo yiyita mwalimu mureme kubw'Imana je sais pas quoi ngo nuko ko ajya afata ingwara rimwe rimwe akajya kuyikirigitisha igihigi ikibaho cy'umukara c'est pas comme ça ntabwo umuntu wese wigisha agomba kwitwa mwalimu mwalimu ni titre ya Julius Nyerere Kambarage unique s'il vous plaît ibyo nabyo ni message nanze ambabarire azavane uri ruzina kugeza igihe azakorera igikorwa kijya kugera ngo ni cya Nyerere none ubwo tuzabimwemerera voilà na unajya ndangije madame merci beaucoup ndagushimiye Sylvestre ndashimiye n'umvaga n'umva radio umwe ubwo tuzakomeza ikiganiro ubutaha tubabwira kuri yo pri ya Judy Heva mugire umugoroba mwiza turi kumwe mugire mukomeze mugire ibihe byiza amahoro ng'umuyobozi ayobore ng'umubwiriza abwirize gukiranura ashobore gukiza bityo rero nta mubyigano aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagenyuzwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nawo kuko ari cyo gihembo cy'imiruho buri muntu kuri
by'amahoro aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagenuwe atabangamiye rubana nk'uko bazira kubimugirira nabo umufundi mu bwenge n'uburyo bwihabya bw'ubutunzi bitangaza icyo nawabura umuri rwacu aho ari nk'abandi ahawe aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagenyubwe atabangamiye rubana kuko bazira kubimugirira nawo amatsiko bibuze aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagenyubwe atabangamiye rubana nk'uko bazira kubimugirira nabo urunga umuvuzi mu buhanga bugena imana akuze igiti cy'ubuzima amahoro kuri buri wese byose kubw'amajyambere magari itanguha ishobora kuvuga byinshi kuri jye kuruta abankurikiye bose nacurangaho nkaririmba igihe binshoboke cyose nsanga umunsi ntaragura ibara Thank you.